Nongeye kubasuhuza inshuti bakunze ibiganiro byacu, ariko akaba ari nabyo byanyu, kuko ntitubikora tubyikorera, ahubwo turabikora ariko tubikoze ku bwanyu. Turabashimira rero kubera ko namwe nyine mubasha kubikurikira, haba ibyo tunyuza kuri YouTube channel ijuru ntirikorerwa, n'ibyo tunyuza kuri Facebook page ijuru ntirikorerwa TV, na YouTube channel n'ijuru ntirikorerwa TV, ndetse n'ibyo dukora kuri Country FM nabyo ni ijuru ntirikorerwa, ndetse n'ibyo tugenda tunyuza kuri za Facebook account zacu zigiye zitandukanye za bene data benshi dukomeza kwamamarizaho ubutumwa bwiza. Turabashimira ko mudukurikira muri benshi, ariko dukomeza nyine no kubashishikariza gukomeza gukurikira ibiganiro byose dushyiraho, haba post, haba video, n'amafoto n'ibindi bintu byose dushyiraho. Ariko tunabashishikariza no gushishikariza abandi kujya bakurikira ibyo biganiro, haba kubasharingaho ibyo biganiro kugira ngo nabo babashe kumenya ukuri, babatuke. Ni byiza ko nyine nawe basi wagira uruhare mu kugira ngo hagire umuntu wizera ubutumwa bwiza, kugira ngo nawe ave mu rupfu ajye mu bugingo. N'ubundi icyo twibandaho gukomeza gusobanurira abantu no kubwira abantu ni ikibazo gihangayikishije isi, ariko nimvuga isi si isi nk'isi, ahubwo ndavuga abayituye. Abantu benshi bafite ikibazo gikomeye cyane cyo kwibaza nanone, nakora iki, byagenda bite kugira ngo mbone ubwami bw'Imana, cyangwa se nzajye mu ijuru. Ariko niyo mpamvu duhari, icyo tugereyeho ni ugusobanura icyo kintu cyayobeye abantu benshi, abantu bakava mu rujijo, abantu bagasobanukirwa n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, abantu bakava mu rupfu nyine bakajya mu bugingo, kuko nicyo cyifuzo Imana yifuza ku bantu benshi. Iyo rero turi kuvuga ko ijuru ridakorerwa, tuba dufite n'ibihamya nyine bibihamya ko ijuru ridakorerwa. Mu by'ukuri hashingiye ku kibazo umuntu yagize akigiriye muri Adamu, ni naho gukora k'umuntu kwapfiriye, kuko hambere umuntu atarinjirwamo n'umwuka w'icyaha yakorerwagamo n'Imana, ndetse yanakoraga ibijyanye no gushaka kw'Imana. Ariko umuntu amaze kumvira shitani, yakiriye ukundi gukora, ndetse yakira n'ukundi gushaka k'undi mwana. Kuko umuntu wari ufite gukora ariko bihura no gushaka kw'Imana, byasimbuwe no kundi gukora ko gukora ibyaha ariko bihura no gushaka n'ubundi kwa shitani. Uwo muntu rero kongera gutekereza ko yakora ibijyanye no gushaka kw'Imana ni ukwibeshya gukomeye cyane, kuko ni umuntu wigaruriwe na Satani. Ubwo n'ibyo akora ni ugushaka kwa shitani kose, ntabwo ari ugushaka kw'Imana. Abantu rero bajya bibeshya cyane bikomeye, bagatekereza ko bakora ibijyanye no gushaka kw'Imana. Mu yandi magambo bagatekereza ko bakiranukira Imana, ariko ntabwo bishoboka, hashingiwe ko umuntu yangiritse, yakiriye umwuka umubwira cyangwa se umuha gukora ugushaka kwa shitani. Kandi abantu bajya babyumva neza, mu gushaka kwa shitani ntabwo harimo gukora ibyaha nk'ibibi gusa, ahubwo muri uko gushaka kwa shitani habamo no gukora ibintu bimeze nk'aho ari ibintu byiza imbere y'abantu. Ndabyita byiza imbere y'abantu kubera ko
niko bigaragara, ariko ku Mana ho bikomeza kugaragara byose ari bibi kubera ko Imana ibizi inkomoko yabyo. Ibyiza rero bikomoka kuri shitani n'ibibi bikomoka kuri shitani, ku Mana bihwanirizwa byose hamwe kuba bibi, bikitwa ibyaha. Ubwo rero nta wakora ibyiza kandi ari mubi. Ntabwo umuntu yabasha gukora ibishimisha Imana cyangwa ibihura no gushaka kw'Imana kandi muri we yifitemo gushaka kwa shitani kumutera gukora ibyaha. Niyo mpamvu nta gikorwa umuntu yakora cyamugira umukiranutsi, cyamugira intungane, ahubwo niyo mpamvu dukomeza kubwira abantu ko bakwiriye kwizera Kristo Yesu w'intungane, wari ufite ugushaka kw'Imana kose, we wenyine wabashije gukora ibyo gukiranuka bihura no gushaka kw'Imana, kubera ko muri we atari yifitemo ubuzima bw'icyaha bumutera gukora ugushaka kose kwa shitani, ahubwo akaba yarakoze ugushaka kw'Imana kose hashingiwe ko yari anabifite muri we, adafite umwuka wa shitani. Ubwo rero bavandimwe, igituma n'ubundi dukomeza kubashishikariza cyangwa se igituma dukomeza kubabwira kwizera Kristo ni uko ari we wakoze mu cyimbo cy'abantu, kuko abantu bo gushaka no gukora kwabo byose byari byamaze guhinduka bibi. Hari ikindi kintu abantu rero bajya bibeshyaho cy'amategeko, nk'aho nyine bayashobora kugira ngo bajye mu ijuru, ariko amategeko Imana yayashyiriyeho kugira ngo imenyeshe umuntu ko ari umunyabyaha, ko akora ugushaka kose kwa shitani, ko nta cyiza n'iki na kimwe kiri mu muntu Imana ishobora gushima. Mu yandi magambo, amategeko niyo amenyekanisha icyaha. Mu Baroma ibice 3 uhereye mu mirongo 18 niko havuga, ndetse na 19, ngo tuzi ko ibyo amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo, ngo kugira ngo akanwa kose kazibwe, ngo kandi abari mu isi yose batsindirwa n'urubanza imbere y'Imana, ngo kuko imbere y'Imana nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ngo kuko amategeko ari amenyekanisha icyaha. Ahandi ho mu Bagalatiya ibice 3 umurongo wa 10 haravuga ngo nyamara bishingikiriza ku kumvira amategeko baba biteje umuvumo, kuko ibyanditswe bivuga ngo havumwe umuntu wese udahora akurikiza ibyanditswe byose mu gitabo cy'amategeko. Ibyanditsweho mu gitabo cy'amategeko ni navuga ngo ni ubuzima bw'Imana, ni imimerere y'Imana. Imana yonyine niyo ishobora kubikora ikabisohoza yonyine. Umuntu rero nawe yari kuvuga ko yabishobora, aba ari kwishyiraho nyine umuvumo, kandi umuvumo bayishyiraho si uwundi, si uw'uko azahinga ntiyeze, si uw'uko azabona amafaranga ntayatindane, ibyo abantu bajya bita inyatsi. Umuvumo bayishyizeho nta wundi, ni umuvumo wo kurimbuka. Ariko Imana nyine yashimye ko utarimbuka, wowe uduteze amatwi, wowe udukurikira, iguha umwana wayo Kristo kugira ngo arimbuke mu cyimbo cyawe, akubere incungu mu cyimbo cyawe. Icyo agusaba ni ukumwizera, wamwizera ugahabwa ubugingo buhoraho, ugakurwaho urubanza rw'ibyaha. Ndabashimiye rero ko mukomeza kudukurikira, ariko nanabibutsa gukora share izi audio n'izi video zose dukora, kugira ngo n'abandi basi babashe kumva inkuru nziza y'umukiro y'ukuntu Imana yiyunze n'abari mu isi, ntiyaba ikibabaraho ibyaha ndetse n'ibicumuro byabo. Nanabibutsa kureba video zacu dukora kuri YouTube channel yacu Ijuru Ntirikorerwa TV. Hariho videos zose dukora ziba zihari, wajya ujyaho ukazikurikira nyine basi nawe ukumva uburyo Imana yikiranuye nawe. Ariko nanabibutsa gukora subscribe kuri iyo YouTube, ndetse mukajya nyine mubasha gukurikira ibiganiro dukora biboroheye. Ukibuka no gukanda nyine kuri ya nzogera ya notification, kugira ngo nyine buri uko dushyizeho ikiganiro ube mu ba mbere babasha kugikurikira. Ndabakunda rero, mwanakomeza no kudukurikira kuri Facebook zacu, Ijuru Ntirikorerwa TV, Facebook page irahari, ndetse
nanjye ubwanjye muvugana Bizimana Damascene mwabasha kunkurikira kuri Facebook, wakora search ukasacingira izina ryanjye Bizimana Damascene ukambona, tukaganira ukambaza buri kimwe cyose wifuza kumenya kijyanye n'ubutumwa bwiza nagufasha. Wanampamagara kuri nimero ya 078 72 70 67 na 07 22 33 92 74. Iyo Tigo iba no kuri WhatsApp, naho wanyuraho watubona ukatwandikira. Komeza rero ugubwe neza ukurikira ibiganiro byacu. Imana ikomeze ibane namwe, abadukunda n'abadukurikira bose. Turabashimira kandi tubasabira umugisha wo guhishurirwa Kristo, kugira ngo namwe mubeho ariko mufite ibyiringiro bizima bidakoze isoni byo kuzabana n'Imana by'iteka ryose. Mbifurije kugira amahoro akomoka kuri Nyagasani.